السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين وبعد إشيم إكوزو إبسنجي زي إمانا الله سبحانه وتعالى إمانا يو أمرزي ويرمغا إمانا يو إشوربجو سكاني إكورا إبجشاكا mu mwanya wayo ntawe igishije inama niyo yaremye ubuzima irema n'urupfu kandi muri byo niho izaduhera ibihembo ndetse n'ibihano ku babashije bakananirwa kwigomeka ku by'imana yategetse bavandimwe nk'uko tumaze iminsi tuganira ibiganiro byacu bitandukanye ariko byose byerekeza bimenyetso biranga umunsi w'imperuka ari wo munsi w'ibarura twaganiriye ku bimenyetso bine uyu munsi ku ububasha bwa hoho zatugiye gukomeza ku ikimenyetso cya gatanu mu bimenyetso nk'uko twabikurikiranyije inshahara dusaba Allah yuko yaduha ibyiza hakanaduha kwitegura kugira ngo utazatungurwa ikimenyetso cya gatanu bavandimwe uyu munsi ushaka ko tuganiraho ni uko mu bimenyetso bizanga umunsi w'imheruka harimo vuhurire bifitani ni watama nasa alimawuti minishe dati bala ni harimo ko hazagaragara ibigeragezo byinshi n'ibibazo byinshi ku buryo abantu bazifuza urupfu kubera ikibazo cyangwa kubera ibigeragezo bazaba barimo guhura nabyo bakabona isi barayanze bagatangira kwifuza urupfu ibingibi iyo urebye usanga bisa nk'aho bigenda bishyikira abantu cyangwa bigenda byegera abantu kubera yuko bigaragazwa n’imvugo y’imana y'umwayimana muhammadwari w'abasarabwayi wa salama ubwo yabwiraga abantu ibiranga cyangwa ibimenyetso bizabanziriza umunsi mperuka inyuma y’Imana iragira iti wari radinefisi biyadihe hiti ndahiriye ufite umutima wanjye mu kiganza cye lataza habuduniya ntabwo isi izavaho cyangwa ntabwo isi izarangira cyangwa ntabwo umunsi muri uko uzagera hatayemururajura kugera igihe umugabo azanyura cyangwa umuntu azanyura arara kaburi azanyura kumva fayemurahu areyi hanyuma kumva agahagarara akayibazaho cyane wayakuru akavuga ati yareyitanikuntumakanahu ati mu by'ukuri niba ari ingebarure muri kiriya gituro niba ari ingebarukoni muri iriya mva yuriya muntu ngo ibyo ngibyo akabivuga warayisabi hidayinu nta deni afite ryamutesheje umutwe cyangwa ibibazo bitandukanye byamuvunnye bituma yifuza kuba ataba ari ku isi ngo ahubwo abivuga minishe itatibara kubera ibigeragezo byinshi ahura nabyo bavandimwe iyo urebye uyu munsi usanga isi yarangiritse isi ifite ibibazo byinshi cyane bituma abantu biheba bakumva badakunze ubuzima bakavuga bati ngewe ndutwa n’umuntu wapfuye twagira ngo ivuga dukoresha kenshi nk'abantu zisange tukavuga tuti uwapfuye yarihuse kubera ko umuntu yaryohewe n'ubuzima akavuga ati urapfuye yarihuse atabonye ibyiza runaka ariko uyu munsi biratangaje ko umuntu ashobora kuvuga ngo ndifuza kuba naba ntari ku isi kubera yuko arimo kubona ibigeragezo byinshi cyane birimo kugenda byibasira isi ku buryo anatekerezaho yabona amahoro akahabura atekerezaho yabona ibyishimo akabibura agatekereza yuko uri mu gituro ashobora kuba abyibuze ari ushobora kuba ariho neza cyangwa yishimye kuruta uri ku isi ibyo rero bigaragaza yuko isi igenda cyangwa ihinduka ku buryo ibimenyetso ni mwayaimana yavuze koko ari byo iyo urebye ko isi uyu munsi isi igenda igaragaza ishusho itari isanganywe ikikwereka ko abantu batagikunze ubuzima babazwa n'ubuzima babayeho uzareba mu bihugu byitwa ko byateye imbere twese twifuza kubamo abantu bose bishimira kuba bajyamo mu murayi na za amerika n'ahandi usanga ariho hagaragara ibibazo byinshi cyane by'abantu biyahura ese iyo umuntu yiyahura ntabwo aba agiye gupfa ese iyo umuntu agiye gupfa si uko aba yitekereza neza yuko abapfuye bashobora kuba ari mu buzima bwiza ku rutugu turimo uyu munsi ibi rero ni ikigaragara yuko intumwa y'Imana yavuze ukuri ubwo yagaragazaga yuko umuntu ashobora kuzajya yicara agatekereza cyangwa akifuza yuko yakabaye atari mu buzima bityo rero umuntu udafite ideni akifuza ko yava ku isi ni uko aho kuko arimo kugenda yihura n'ibigeragezo bitandukanye abantu bahemukira abandi ku buryo umuntu areba ku ruhande agasanga si sisekuru sinyirakuru sisa umubyara sinyina umubyara abavandimwe bavukana akabura n'umwe wamutabara cyangwa wamufasha kuva mu kibazo arimo cyangwa akabura uwo yakwegera abyibuze ngo aganyire cyangwa amubwire ibibazo afite kubera yuko uwatekereza kugeraho ashingiye ku isano bafitanye cyangwa ubucuti bafite cyangwa ubuvanimwe bafitanye biza kurangira wawundi yari yagiye kwegera ngo amufashe ari ugiye kumugambanira cyangwa akamushyira mu bibazo bikomeye cyane agahita avuga ati ngendutwa n'umuntu wapfuye nkaho ibaza umuntu muzima ufite ubwenge utahuye n'ibibazo runaka bitandukanye by'ubuzima ubona ubayeho neza buri wese yifuza kubaho nkawe kwifuza yuko yaba yari mu gituro akaba yapfuye atari mu mwuka w'abazima ibi rero ni ikigaragaza yuko ni mwanya mwana avuze ukuri igihe yatubwiraga iti” mu by'ukuri mu gihe kizaza kizaba ari igihe kibi cyane aho umuntu azajya yifuza ko yabaye ari mu gituro cyangwa yabaye ari mu mva atakiriho ibyo rero bizabikwereka kenshi ahantu uzabona abantu bazi ko ari ubuzima buryoshye niho hari harimo kugaragara cyane abantu biyahura bakava mu buzima nta munsi wicayeho utumvise ngo umuntu kanaka yakoze iki ngiki ari umuntu kanaka ntaka yari ahagaze muri etaje aramanuka yikubita hasi umuntu kanaka ntaka yari ameze gutya na gutya bigenda gutya na gutya bigaragaza ko ni igihe abantu batifuza kuba muri iyo si kandi mu by'ukuri ubuzima aricyo kintu twahawe cyo kwishimamo no kunezerwamo bityo rero icyo ngicyo ni ikigaragaza ariko ni mw'imana yarebaga kure ikabona ibihe ndetse tutari twatekereza yuko bizatubaho mu by'ukuri iza kwibwira abantu icyo gihe ikabwirita umuntu azajya agira gutya ahantu kuri etaje yikubite hasi cyangwa ajyane n'abandi bantu gusohoka ngo bate imbere yiyahure mu mazi cyangwa agenda amanuke ahantu ku musozi yikubite hasi ibyo byose ni ibikwereka yuko abantu bamaze kubona yuko nta buryohe bw'isi ahubwo twe tugitekereza yuko isi iryoshye turibeshya abasobanura aho watari atubwiye ngo amahayate uduhinnya n'iriya manta unuragorora nta buzima bw'iyi si nta buryohe bw'ubuzima bw'iyi si uretse ko ari akantu gatoya cyane kameze nko guhumbya no guhumbura bityo rero abantu bazagere aho bwa buzima tubona ko buryoshye bw'isi baburambirwe babihire kandi mu by'ukuri iyo bitaza kubaho ntabwo imwe y'imana yavuze ukuri ariko kubera ko tubona iyo shusho uyu munsi intumwa y'imana yavuze ukuri kandi biba bivugaga byari mu gihe gishize abantu batakitiye ko umuntu azagera aho ngaho akanga ubuzima kugira ubwo yifuza kuba ari mu gituraho kwifuza ko ari mu buzima aryamye mu nzu nziza agendanye n'imodoka nziza yicaye ahantu heza asohokera ahantu heza hakuno umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza afite abana beza afite umuryango mwiza umukikije ibyo byose rero ni ibigaragaza ibihe y'Imana yahanuye kandi ibihe yahanuye mu by'ukuri birimo kugenda bisohora seho abasobanuro batahara azaturinde kwanga ubuzima ahubwo azaduhe a mu buzima tukibukunze bizaduhe iherezo ryiza no zargi ijuru rya Allah Subhanahu wa ta'ala. To za kuma sha Allah wa ta'ala, ku kindi kimenyetso to, Allah azagenda dushoboza Wa hada salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.